Lord. Ewe. Jesus is Lord. Chai. Jesus is Lord. Ewe. Chai. Ewe. Chai. Hey! Ayé mi tèmi bá mi. Ewe. Uje mu nama bisa ese gitifu ko mbona atarahagera ra. Ewe. Oh my God! Wow! Oh my God! Komera cyane, komera. None se inama abandi ko batari kutabona, hari abandi nyine basize hari inyuma kabisa. Reka mwani inama njyewe ubu nayisubika. Mumu bana. Ntabwo wasubika iyi nama. Reka urebe ko n'abandi bakaza, niko biba bimeze. Mumu bana. Reka tuvugishe ukuri, sibyo? Iyi nama tugiye gukora Yesu. Yarapfuye uyu munsi, nizere ko nta muntu wese. Inama nize gupfa, ntabwo yapfa gitifu we. Njye nkeneye gukora Yesu! cyane uyu munsi, tugakora inama, kuko Yesu! muri iki gihe nsigaye numva abantu bari kwahukana cyane. None ntukajye uca, none se abagore banyu bansengereje? Yesu! Bari kubyukira hano ati gitifu, gitifu, umugabo yandajije hanze hari. Yesu. Komera, komera. Mwiriwe, mwiriwe. Ariko kuba ugenda gakeya, ntabwo ubona ko inama igiye gutangira? Ya. Yanyereje. Mumbabarire, mumbabarire. Wowe muhagaze. Mwiriwe muyobozi. Komera cyane. Eh, ndakumva. Komera, komera. Komera kanyundo, sawa? Uraho. Wicare tugire vuba dutangire inama. Uko bimeze muri mugenzi wanyu abatanga. Are you playing? Natwe twagiye turatinda. None se wowe ikibazo cyawe kimeze gute? Sha, umugore wanjye ndi kubona ibyiwe twarangizanya pe, burundu burundu. Kandi ikibazo cyanyu abagabo, nimwe munanira abagore, murarangizanya. Umugore nta bana mufite? Jesus. Dufitanye umwana umwe. Uwo Yesu. mwana se ntabwo akeneye uburere bwa se na nyina? Niba umugore yabyanze, ngomba kumwirerera nkamwishinja ku giti cyanjye, ko ninjye umutangira mituweli. Ubu Yesu! ubu wishyuriye mituweli? Cyane rwose, narayishyuye. Yesu. Umugore wanjye yitwa muki? Yitwa Mukakarisa. Wowe reka tukugereho. Wowe icyifuzo ufite n'umugore wawe ni iki? Yesu! Njyewe ngo arashaka kwahukana. Kwahukana atari uko wanze ubwo kwishyura mituweli, wanga Yesu! kugaburira abana? Mituweli narayishyuye, mfite abana babiri. Abana babiri. Yesu! Ubwo umugore wawe ntiyahukana, abana bawe bakakurwanana bwake, ubwo ngubwo itonde, abana bawe bakakurwanana bwake, ubwo Yesu! ngubwo uzavuga iki? Nanjye ntabwo bazandwarana bwaki, bamaze gukuramo gake. Ahubwo Yesu! ikintu njye nshaka kumva ni uko ntazongera kubona abagore banyu baza kuntera hano iwanjye. Uko utaha ufata umugore wawe n'abana bawe. You be mumu. Umugore wawe umufata neza, kuko umugore nawe yahawe. Think say they wise. Nibyo nakubwiraga, umugore nawe yahawe ijambo, sibyo? Umugore wawe ugomba kumufata neza. Umugore ni umutegarugori. Nta kibazo. Umugore ikintu aba ashinzwe mu rugo ni ukwita ku muryango. Mu gihe wagiye mu kazi kawe, umugore akakwitaho. Wowe umugore wawe bimeze bite, ko ejo bundi nabonye wari wamukubise? Umugore wanjye yari ahantu yari yansuzuguye bikabije pe, kandi biriya bintu sinabyihanganira. Umugore ku buryo agusuzugura ukamukubita ikintu nka kiriya, umugore akaza uwo wagukubita ikintu nk'iki, wowe ukubita nkakura, ntiwababara? Nababaye. Rero icyo nkubwiye, utazongera gukubita umugore wawe. Dore ni nk'uyu mugabo ajya ku mugore we agakubita umugore we neza neza, yenda kumwica. Ntabwo nzongera pe. Wowe urandebe, ako ni n'agasuzuguro ukuramo. Urande nk'umuyobozi wawe, urarinda undebera muri ibi bintu, ibi ni ibiki? Yego, ariko nkubwire gitifu, ntabyo kudusuzugura, sibyo? Umugore niba agusuzuguye ukamusaba ibintu akakwima, ugomba kumukora. Ariko akwima. Arakwimana wamuzaniye. None se namuzaniye ye kuba umutware w'urugo nyine kugira ngo azafate neza umugabo. Akwima utamugaburiye, waba wamugaburiye yariye yahaze yakwimuta. Ayi atanyimaze. Wazagenda wowe ntabwo urashaka umugore, hariya ubanza ubibone neza. Oya, nta mugore ndashaka, kuko njyewe ntabwo nshaka kwishora muri izo ntambara z'abagore n'abagabo. Ahubwo mwebwe ikintu mbabwiye, mufate abagore banyu neza. Reka nkubwire rero gitifu, niba ushaka yuko tuzumvikana nyine n'abagore, sibyo, uzabanze we uzane nk'abagore wenda ubakusanye hano, ubabwire ngo mumbwire ikibazo kiri mu muryango kugira ngo tugikemure. Inama nanjye icyo nagitekereje, inama y'ubutaha ni iy'abagore. Iy'abagore. Niyo ngiye nzakoresha kugira ngo abagore banyu mwese ahasigaye nzabazana, buri muntu azane umugore we avuga ikibazo bafitanye, ushaka gatanya bayifate, kuko ngewe mbagira inama buri munsi, nabonye mudashaka kureka gukubita abagore banyu. Ariko rero nawe rero tukugarukeho, nimba usigaye ukubita umugore wawe nabi zamugutwara. Uramugarukaho, wowe ntumukubita. Yewe. Ugakubita umugore, wowe ntumukubita. Aho urambeshye, urambeshye, ni ukuri kw'Imana kwa Yesu, ntabwo nadabikora. Uriya kiriya ni igiki? Kuriya ni ukubyibuha. Hey, reka nkubwire, yariye kawunga nyinshi arabyibuha cyane. Yavutse mu kanwa n'amenyo arimo se? Ejo bundi nabonye n'amenyo yari afite. Yabaye amapengu se? Nyine ibyo bipfunsi byanyu mubakubita bagakuka amenyo. Ibyo bintu ntabyo nzi pe, kuko ntabwo ndamukubita n'ingumi n'umunsi wawe naraza kukuregera se basa bikubwira. Ahubwo se basiba hano ni abagore bane mwese uko muri hano, niyo mpamvu nabatumije ngo mwumve ikibazo mufitanye n'abagore banyu. Icyo kibazo kirakemuka, ntigikemuka? Icyo kibazo jyewe mu rugo rwanjye ndibaza ko ntabizongera. Urumva we ko ntabizongera? Ntabizongera. Wowe aho ngaho ni neza, wowe bimeze bite ko utari kumbwira? Icyo kibazo nanjye ndumva, ariko gake gake kizagenda Gake gake. gake gute? Gute utashyira hamwe n'umugore wawe mugahuza? Gake gake gute? Kubera nyine ibintu by'agasuzuguro biri kugenda bizamo bituzuzanya, gake gake bizagenda. Inama muzabanze muyikoreshe, mubanze mwumve ibitekerezo byabo. Ibitekerezo byabo ni ukutubwira ko abagabo mwabazengeje mu bakubita. Wowe ntacyo urenzaho kuri ibyo ngibyo? Njyewe ndi gushaka gatanya yuko dutandukanye, kuko aransuzugura. Reba, yabaye indaya ibiki, agenda mu barekana barabyina bakamurara hejuru. Ubwo rero njyewe nasigaye mpahira umwana wanjye. Ni uko utabishoboye, ibyo akeneye ntabyo ushoboye, ajya kubishakira ahandi. Niyo mpamvu ushaka yuko iyi nama tuzayikomeza n'ubundi, ukongera ukatunganira ukatundanura nk'uku nguku twagiranye hano, ubundi nabo bakavuga ibyabo. Ubanza oya, kubivugaho babivuga buri munsi, babivuga ko mubakubita. Hari igihe batabivuga. Reba nk'uyu nguyu, uyu nguyu ni uwo gukubita umugore. Yaransuzugura nkamuhobagura. Aho nyumvira nk'uyu, ubu wowe wakagombye gufata umugore n'abana bawe, ukabafata ukabagaburira, nta n'ikindi mu gihe ukora ukorera umugore wawe. Abagaburira, ariko njyewe yaje akansuzugura akabikubita. Ese mwese abagore banyu ibibazo ni ukubasuzugura? Mwebwe ntabwo tubasuzugura? Ibyo turabikora, ariko tubikora igihe natwe badusuzuguye. None niba umuntu bamubwiye ati "Baby, dukeneye nyine tujyane hehe gukora ivi na ivi", yarangiza akavyanga, none se kubera icyo badashaka ko dukuba amashyi? Wamugaburiye yakanga ute gukora ikintu? Oya, tugomba gukuba amashu tukayasoza, twamara gukuba amashu ubundi nkamufata neza. Wamugaburiye akavyanga? Uzamuzane mbanze musuzume. Nzamukuzanira kuwa gatatu nitwongera kugaruka mu nama, ye nzamukuzanira. Inama yo gutaha ni ukuzana iki? Buri muntu, buri mugabo n'umugore we. Ni ukuzana umugore ubundi bamushyira ahagaragara, muzaba mubona ukuntu yabaye incunguru, atamesa, atagira ibiki, atanakaraba, urubyaro rwaramwishe kubera kurara mu kabari. Wamuguriye iyo sabune yanga gukara. Nta kintu aba yabuze pe. Amafaranga ndemera ku munsi muhereza 5000 agenda yirwaneho, ariko nta nyungu. Ntacyo, reka ibyo ngibyo, inama y'uyu munsi reka tusubike, dore n'igihe n'amasaha aradufasha. Ariko iyo nama y'ubutaha, wa mugabo taha ugende wifate neza mu rugo rwawe. Inama y'ubutaha, buri mugabo n'umugore we, turabyumvikana? Aha gitifu, ndabona ibyawe ari barabara, cyangwa nawe wongerekera umugore. Uteretera umugore se gute? Nawe igihe na igiti nawe ningufate, nubwo waba uri igiti kunyobora, nzakujyana hehe mbari ya mbari. Ibyo byo ndabyumva. Iyo naba mutereta yaba yarakunaniye. Kuko nkubonanye kabiri nawe muri kumwe, nibwo naza kubikubwira. Ikintu nkubwiye ni inama mba ndi kumuha. Okay, ubwo inama y'uyu munsi basi reka nyine, kuko natwe tutashye tujye kwitegura, twite ku babyeyi nyine n'abagore dufite, nta shida. Nta ribi, inama tuyisoze. This is playing. Ubutaha buri mugabo ko mutansubiza ntabwo mubishaka se mugabo? Buri mugabo n'umugore wiwe. Umugore nta wiwe. nta kibazo. This is playing. N'abagore banyu mugende mubabwire azaze mu nama, ushaka Are you gufata playing? agatanya ayifate, ushaka ko azicana umugabo n'umugore. Ubwo se buriya njyewe azankundira? Azagukunda se azabuzwa n'iki? Are you playing? Yabaye ikirara byararangiye. Wowe uzamubwire azitabe igitifu hano ku kagari. Umuntu udatinyuka kwitaba abayobozi. Eh? Siko bimeze, reka turangize inama rero. Are you Nta playing? kibazo, yisoza ubwo ndajya kujya kubimubwira numve nimba byemeye. Uturinete twagereyo gitifu ngende kugira ngo bifate. Fata ibinazi byawe ugende, ibyo bituma musuzugura abagore banyu, ibyo byango rero ibyo bibashuka. Gitifu. Komera, ujyane amahoro. Niko fresh turi Hari kumwe. bimuke.